like you. Be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed, a life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Babe, I love you. Uri muzima ntabwo uri muzima? Genda gukunda. Urankunda? Umuntu utazi. Ya. Uhuriye nawe mu muhanda. Ubwo ni ubusazi. Wange ndagukunda. Ufite ikihe kibazo? Babuze undi muntu muhanye wakunda? Ndi ku rwego rwawe? Ni ukuri kandi ndagukunda. Ase urabona njye nakundana nawe? Babe wankunda. Ufite ikihe kibazo? Ni iki cyatuma utankunda? Sindi ku rugero rwawe. Nta naho twahurira. Ariko njye ndagukunda. Jya gukunda abakozi bo mu rugo. Njye urabona ndi umukozi wo mu rugo? I love you. Ako man, ubu nk'ubu koko ni iki umuntu aba yarakoze gituma ashobora kugira umutima w'urukundo uwakunze nta mukunda? Kuki abantu bamwe waturemanya urukundo abandi ukabaremana umunabi? Bitte. So, I miss you. Miss you too. Miss myinshi. Miss myinshi kabisa. Aha nahise. Muri quartier tu. Iyi quartier? Ya. Agatondo ndabona twajyanishije. Wagira ngo twatwatirijeho sho. Nose ugiye hehe? Gutembera. Kandi ubu bari kunyura ku rugo. Cyane rwose. Ntunansuhuze. Kuba muri ubu buzima ntacyo bimaze. Kubamo birutwa no kubutwara. None se sha ndabona usigaye umeze neza, muri make ntacyo ubaye, gusa nayo nanagukumbuye pe. Sha nari meze neza ariko nyine kumenya na stress hano hirya ntiwareba. Nse bigenze bite ko quartier zacu nzizeye? Nize stress uyana. Mpuye n'agahungu k'amabwa hano hepfo ngo kari gutera amavi sinakubwira. Ariko sirabaye tuza. Tuza nta muntu w'umugabo wo kurira. Byakubaho byose ubanze wiri. Ngo karankunda sinakubwira ngo n'indabo. Mani abahungu bo muri quartier zanyu bameze bate? Ugeze ku rwego rwo gutererwa ivi mu muhanda. Ntabyumva se. Sikendi hasi. Ariko uwo muntu nagura muri quartier yacu.
kuko karitsiye yacu harimo abahungu bibashye bro. none se mvuge ngo ni wo muri karitsiye yacu ndamubonye muri karitsiye yanyu niho abikoreye. Nose muri make yaje atera ivi. Araje turahura nta nubwo nari namubonye turahura atera ivi amururabo ngo arankunda sinakubwira. Nose ubwo araje atera ivi. Ni ubyitwayemo gute ko ngiye ndumva bisekeje. Sheri ndamugaye Ariko- ndamukubise. What? Abahungu bo muri karitsiye zanyu nuko bameze. Sheri kwabwire njye ibintu uri kumbwira ndumva bisekeje. Ntabwo nibaza ukuntu umuntu aza akaguterera ivi mu muhanda ntabwo umuzi. Yego Niyo mpamvu ndi kubwira ngo ntabwo ari muri karitsiye. basi se ukeneye amafoto Byaba byiza unyeretse. nta kameramani wari uhari. Umva birasekeje. Yaje aguterera ivi mu muhanda. Tuvuge ko se yari asanzwe kubona. Ni ubwa mbere namubonaho gute nakubwira ngo nsanzwe mubona tuziranye nkaba ndi kukubwira gutya. Ubwo ndabyumva nawe umujinya wawe tu. Eh Cyane nawe wasetse nkuko ari kumva birimo biransetsa. byantunguye waseka umuntu wo mu muhanda. Ntabwo nyine biratangaje sibyo ahubwo njye ntabwo uri kumbwira uburyo wabyitwayemo. Nicyo nshaka kumenya. Si ukumugaya nkamukubita se hari ikindi Uratinyuka uramukubita? nkamukubita Muri make se wari umuhoye iki? agasuzuguro kiwe. Baby ntabwo ari agasuzuguro sibyo? Umuntu mutaziranye urabonye umuntu mutaziranye Yego wo mu muhanda umbwiye ko ari umuntu mutaziranye sibyo? Umuntu mutaziranye ntabwo ubuze ikimugenza sibyo? Ashobora kuba ari uw'umugisha. mani n'imbobo. Ntabwo ari imbobo baby. Ntugafate umuntu wese ngo umwite ngo ni imbobo. uramuzi? Ntabwo muzi ariko hari impamvu sibyo? Ese ujya wemera ko Imana inyuza ikorera mu bandi bantu? Ese we ndumva utabyumva. Hoya nyine ibyo ngibyo urabyemera. Ndabyemera. Imana ikorera mu bandi bantu. Rero ufite kuba yari umugisha wawe kandi ikindi niyo yaba atari umugisha wawe ntabwo wagakwiye kumufata ngo umushitinge. we ndumva wowe usekeje uzaza ujye gukundana nawe. Njye nuko atari njye byabaye nshobora kutamukunda sibyo ariko nkubwira ati urakoze gutya na gutya. Njye nizo ndabona azakira. Byaterwa n'uburyo yaje musheriye. Nose hari ubwo yigeze aza ngo zanangwa akaboko ngo nkugirire. Guhura byo byonyine agapfukama ntaguza umuntu. Urumva yarakubashye be. Arakubashye sibyo ntago yaje ngo akuzaneho amahane ngo abikore ku ngufu sibyo ntago n'umukomedies tubimenye. Nakubwiye ati ni umuntu twahuye simuzi. Rero umuntu utazi wese ugomba kumwubaha. Nzagenda nguhuze nawe ndumva bamugiriye impuhwe. Niba ugomba kumwubaha gusa nyine ibyo tubyihorere n'ibyo mu muhanda gusa icyo ukwiye kumenya ni uko utagomba gusuzugura buri muntu wese ubonye haba mu nzira yaba aje gusanga. Tubyihorere aho ko ugiye hehe? Sha nari ngiye hano ku muhanda nakantu ngiye kuzana ko gushyira mu nda bwakeye. Okay, ako nari nangusuye. Okay, ahubwo va tujyane. Fly away. It's the first time of today. Ndashaka amafaranga. Ndashaka amafaranga. Okay, niba amafaranga adari mpereza telefone gira vuba vuba. Nta kindi kintu ufite mu mufuka? Ntacyo. Ntacyo? Ukakuramo n'iyo shanete gira vuba vuba. Shanete gira vuba. Wait. Afite tumu. Tuzi. Mani telefone yanjye arayitwaye. Gute utambwiye ngo mpite mukurikira. Arayitwaye. Ntacyo nagutwaye se basi. Ntacyo. Gusa yaranyishe. Ni iki kintu nicyo yaragufatiyeho? Yari afite gahunda yo kukwica uzi ko iyo ntahahinguka ubu ngubu umwuka bawumazemo. Urareba ikintu yaragufatiyeho uzi ko yari afite gahunda yo kukwica. Ntabwo nyine ubwo atanyishe nta kundi. Basi urakoze.
gusa uri gusa neza. Uri gusa neza. Yego. Nyine umbabarire kubwo cyagiye nakubwiye bitari neza ariko twanabijyamo. Yego. Uri serious? Seriously? Yego. Nyine nakubwiye nabi nyine umbabarire twabijyamo tu. Wowe ukankunda? Shuwa wankunda? Byemere nagukunda. Wow! Niga yanjye ugiye kumfasha muri deal zanjye noneho ubu ngubu. Turakubaha hano muri quartier twese. Nawe urabizi ngira ngo. N'abantu baragutinya. Hahandi nta n'umuntu ujya upfa kukwegera. Ariko ngewe impamvu nkwegereye nimwe. Mfitiye ikiraka. Numva saho gucyambere n'ibiceri ntubizi. Ya, aho ngaho ndumva urimo neza. Urimo kubasha kubyemera. Ubu reba kano kanya. Nubu kano kamwenyu ufite urimo kumbonaho ku maso. Nukubera ko nkubonye. Ubundi agahinda kari kashenguye umutima manje. Uzi gukunda cyane kikakwanga se. Na uracyari muri zo Freeman, uracyakundana se? Uracyari dagenda gaso. Ariko njye nakunze umwana kandi niyo deal ndimo nshaka kunyinira. Warasaze man. Kudirira imisuje pe man. Zana bazaho kwaje. Ntuzongere no kumamagara umbwira ubwo bukorye man. Ubwo ni n'uburofa man. Uranzana ibintu by'ubu. Hano hari avance. Sha ntari binazi. Ba witonze. Aya ngaya ni ukuyaguhereza mbere yuko ugiye mu kazi. Wasoza akazi n'aya ngaya ukayafata. Ntari bimereza nyine mpereza mite inkura akazi ahubwo. Uri tayari? Uri muratinda mpereza nkura akazi wowe ibyo ngibyo. Muzi ukuntu umwana ibintu byose bikagenda neza ku murongo. Oya biragenda neza. Uko tugiye kubipanga niko biri bukorwa. Niko biri bukorwa. Ngiye dore rero deal ndimo nshaka kuri bunyine ukuntu iragenda. Ugiye kunyinira staff zimeze gutya. Ugiye gushaka ahantu urakura icyuma. Kireshya gutya. Ndabizi aracyari muri zino quartier ntago arazivamo kandi ntago turi bumara iminota 30 ataraza. Nono wowe uramukanga ukimufatire ku izosi. Urumva? Ngenda haza mu buryo bwo kuba ari ngewe umutabari. Mu gihe muri cya gihe afite guhungabana n'ubwo bumaze kwirukanka ugiye uducitse, ndaza mwegere mufati. Ubwo nawe uko byagenda kose ndabizi nago ari bubure guhindukiza ibitekerezo ngarebe ko aho byatangiriye kugezo uyu munsi ndabamukijije aze ngo mukijije umujura kandi atazi ko ari plan zanjye. Ndabizi neza uno munsi arankunda nshaka ko ariyo deal uri bunkinire. Ibyo ngibyo biragoye ugatsindira amafaranga ngana gutya kandi na nyuma yaho nkaba nagutamo. Wanjye ntacyo bintware ko yana nave Bugande kabisa nibwo ntakina deal z'ubufunyi zingize. Nyine okay harimo amafaranga ariko mani kandi wowe no kutazi cyane nawe ukibonye mani. Nawe icyo cyane ukibonye. Ejejeje uzi ukuntu kimeze ariko. Ariko gusa nyine no bushita ariko ntari bino ubundi naye mfite ikibazo nyine cy'igifu. Ariko reka njye kubigukorera sibyo. Ngewe inzara nayirengagije kuko ubu ngubu nakunze cyane wakintu genda ushaka icyuma duhuze mu yindi state. No munsi ndagutsindira ibyo wigize ibyo ari byo byose. Bro urakanganye byo. Anje nkubonye nakwiruka.